mu nkengero z'ibishanga byo hirya no hino mu gihugu ndetse no ku butaka bw'imusozi hagiye haterwa imigano mu rwego rwo gufata ubutaka no kuburinda gutwarwa n'amazi cyane cyane mu bihe by'imvura. Abaturiye yahinzwe mu gishanga cya Nyabugogo bo mu bice bya Gatsata mu Kiderenga n'abo kuri Yanza bavuga ko imigano itinda gukonorerwa no gusarurwa bigatuma iba myinshi ikagaragara nk'ibigunda bihinduka indiri y'abajura bategera abantu bakabambura mu masaha y'umugoroba ndetse n'indiri indaya n'abanyweramo amatabi. Aba baturage bavuga ko bagakwiye kujya babareka byibuze ubukeneye akawutema wenda akaba yawubakisha aho kujya kugura handi ngo dore ko n'ubundi iteye aho bahinga. Ibibazo hano kuri ino migano y'aha ngaha hano iwacu dutuye hano impande ya Yanza hano kuri Yanza hano ni abajura bihishamo bakihishamo abadafite aho barara tugashiduka hari n'abantu batayemo. Abasinzi barwana iyo bagira ibintu bapfa by'ubusa tugashituka twabonyemo umurambo nibyo bibazo duhura nabyo ahangaha kuri Yanza. Ibaryo by'inzoga z'inkorano za ngufu iki byose iyo migano nayo kudakorerwa ibintu nk'ibyo byose bihishamo kukidakorwa aho ahubwo se umuganda biterwa n'iki wenda bagatemaho ikagenda ishibuka kuko urabona byaragiye birema ikintu cy'igihuru. Ni igihuru rwose ntago n'ahantu utapfumurira uramutse bibaye ngombwa bakayigabanyaho bagatema ikongera n'ubundi yashibuka kuko rwose urabona ko yareze pe yareze mu bigaragara yareze ku buryo na Nyabugogo igira gutya ikazi ikayikunda kubera ko ifite imbaraga nyinshi yigonderamo ikagenda igatangira kugenda yitwara. Nkuru nziza Philibert ni umuhuzabikorwa w'umushinga ushinzwe guteza imbere amashyamba ari nawe wagiye utera iyi migano. Ntabwo yerura ngo avuga bakwiye gutema iyi migano ariko avuga ko iyi migano ubundi aba ari iy'abaturage ndetse ko n'igihe kizagera bakayihabwa. Iyi migano mu by'ukuri aba ari umutungo w'abaturage ariko bifasha leta ibafasha mu buryo bwo kuwubungabunga kuko imigano irimo ihaterwa ni icya mbere niyo kudufasha kurinda iriya migezi nk'uko mwayibonaga irimo yangirika ariko ni n'imigano tubona ko ejo n'ejo bundi izaba umutungo w'abaturage uzajya ivanwamo n'ibindi bintu ibindi nk'ibikoresho by'amaemebre igihe igeze igihe cyo gusarurwa. So uwo mutungo rero n'abaturage uzajya ubagirira akamaro. Abahanga mu by'amashyamba bavuga ko imigano ibyazwa umusaruro mu buryo butandukanye usibye gukorwamo ibikoresho byo mu nzu nk'intebe imitako ngo ushobora no kuribwa gusa mu gihe itaregurirwa abaturage ikomeje kubindirira ibyo bikorwa bibi. Mu Rwanda imibare igaragaza ko ubuso buteyemo imigano bugera kuri hegitari 4381 ni ukuvuga hafi 1.82% by'ubuso bwose buteyemo amashyamba mu gihugu.